Kuba uri kuri TikTok ukareba video ugashaka uburyo wayidownloadinga, ngwino nkwereke uburyo ushobora kudownloadinga video ntihazeho watermark cyangwa ntihazeho izina rya nyiri video. Tudatinze, reka dutangire. Uraza kuri ino video, numara kuza kuri ino video ujye kuri aka kantu ko gusharingiraho aka ngaka, uraza ugakandeho, numara kuza kugakandaho uraza barakujyana ahantu hameze gutya, uraza ugakandeho gutya, numara kugakandaho ugasharinga barakujyana ahantu hameze gutya. Noneho wowe ikintu uri bukore, uraza ukopiye ino video, tugiye kureba uburyo wadownloadinga ntihazeho watermark cyangwa izina rya nyiri video. Uraza ukande hano aha ngaha kuri copy, ukande kuri copy link, numara gukopiya ino video, okay, urategereza gatoya, okay, numara gukopiya ino link, uraza ujye kuri, uraza ubikuremo byose, numara kubikuramo byose uraza ujye kuri Chrome yawe, numara kujya kuri Chrome uraza usearchingemo website yitwa Snaptik. Okay, uraza ujye kuri search ya Chrome cyangwa ya Google, uraza ukore research. Okay, utegereze keyboard izamuke, nurangiza usearchinge website yitwa Snaptik. Snaptik, nurangiza ukore research. Okay, urategereza gatoya Snaptik ibanze ize, noneho dore ngiyi website twamaze kuba twahagera. Uraza ujye ahangaha handitse "Paste TikTok link here", uraza ushyiremo ya link uba wakopiye wakuye kuri TikTok, dore ngiyi. Uraza nawe uraba wayisanga hano kuri keyboard, urakanda hano keyboard izamuke, nurangiza uhite uyishyiramo. Keyboard na nuza na link twayishyizemo, dore ngiyi. Uraza ukande kuri download, download dore ngiyi, download dore ngiyi, uraza ukandeho, urabireka biloadinge gatoya, uraza uscrollinge gutya uzamuka, dore ngiyi ya video, dore ngiyi video tugiye kudownloadinga. Noneho uraza ukande hano, urabona dufite download HD, dufite download with app Snaptik. Iyo hasi niyo kudownloadinga Snaptik, noneho uraza ukande kuri download HD aha ngaha, uraza ukandeho gutya, utegereze gatoya, nurangiza hano baba bari kwamamaza, urategereza gatoya amasegonda birangire, nurangiza uhita usubira inyuma, uraza ukande hano, urakanda hano nusubira inyuma ariko gutya iri kwidownloadinga, urategereza gatoya iyi downloadinga, nurangiza uraza ukande hano kuri aka gakubo, ndakeka igiye kuba yarangira. Wowe uraza duhite tujya kuri file yacu, nitumara kujya kuri file yacu turebe ko ya video. Yahageze. Okay, turaza tubikuremo, turaza dusubire inyuma tubikuremo, ni uko wenda bari kwamamaza. Okay, uraza usubire inyuma tujye muri Chrome cyangwa hoya tujye muri file cyangwa muri gallery. Okay, turaza tujye muri gallery turebe ko ya videwo yahageze. Uraza nurangiza ukande kuri folder turebe ko ya videwo yahageze. Okay, videwo yahageze, dore ngiyi yaje. Videwo dore ngiyi tugiye kuba twayicuranga, nta watermark ifite, reka tuyicurange. Dore ngiyi ya videwo. Urabona ko nta okay, murabona ko nta watermark ifite, nawe ubu buryo wabukoresha. Murakoze, mwakoze kubana nanjye, umunsi mwiza kandi mugubwe neza, muhaye muronke.